Muraho neza kandi bavandimwe, nongeye kubaramutsa. Dukomeza kuco twari ko tuvuga ku bijanye no kuvuga ku ndimi. Ubundi kuvuga ku ndimi tubikoresha kandi mu cyo twita ngo ni prayer for intercession, amasengesho y'ubwinginzi. Ni ukuvuga ngo abantu bakora amasengesho y'ubwinginzi cyangwa se abo twita abinginzi, bakoresha nabo bwa buryo bwo gusenga mu ndimi kugira ngo babashe kugira ngo bagere ku Mana direct. Kandi ubundi umuntu iyo asenze mu ndimi, hari igihe amagambo agushirana, hanyuma ugasenga mu ndimi. Kandi iyo usenga mu ndimi, nicyo tuza kuzuza mu gitabo cy'Abaroma, ibice 8, umurongo 26, aravuga ngo ntabwo tubasha gusenga ubwacu, ahubwo Umwuka Wera w'Imana uri muri twebwe niwe ubasha kudusengera, hanyuma akabasha kutwingingira, abasha gusobanurira Uwiteka Imana ibyo twebwe tutabasha kuvuga. Bivuze iki? Ni ukuvuga ngo iyo usenga mu ndimi, ni ukuvuga ngo Umwuka Wera w'Imana afata ya magambo ugasenze mu buryo bwawe bwihariye, akabasha kuyahuza neza n'icyo wagasenze ku Mana. Kandi noneho amasengesho bagenda direct ku Mana. Kandi ikindi ni ukuvuga ngo iyo usenga mu ndimi, ni ukuvuga ngo Satani ubwiwe nawe ntabasha kumva icyo urimo urasenga. Ni ukuvuga ngo hazamo icyo bita confusion. Satani ntiyumva icyo uvuga, kubera ko ntiyumva izo ndimi ubasha kuvuga, kubera ko uba uzibwira Imana ubwayo direct. Kandi iyo uvuze ku ndimi, ni ukuvuga ngo uba ukora icyo bita personal edification, uba kwiyungura ubwawe, ugenda wizamura ubwawe, kugira ngo noneho ugire n'uburyo bwinshi wosenga. Niyo mpamvu ni byiza yuko wosenga cyane mu ndimi kuruta uko wosenga cyane mu magambo yawe, kubera yuko iyo usenze mu ndimi, ni ukuvuga ngo uhamanya neza n'umutima w'Imana kuko Imana ishaka gusengera. Ni ukuvuga ngo ushobora ku Imana ishobora kukubwira ngo usengere abarwayi, hanyuma wowe ugasengera amafaranga. Bitewe n'iki? Ntabwo ubasha kubyumva ku giti cyawe, ahubwo Imana igushyiramo wa mutwaro wo gusengera abarwayi uciye muri za ndimi, hanyuma noneho ukazamura abarwayi ku Mana, bitewe n'uko n'icyo Imana, niwo mutwaro Imana aguhaye. Kandi iyo usenga mu ndimi, ushobora no kumenya icyo urimo urasengera, bitewe n'uko umwuka wawe ubwawo uhamanya n'uw'Imana, ukabasha kugira ngo umenye icyo urimo urasengera. Rero murakoze cyane bavandimwe, Uwiteka akomeze kubaha umugisha, hanyuma mukomeze gukora subscribe. Uwiteka abagirire neza. Ni Merci Udasunikwa. Kandi hanyuma ejo tuzovuga ku mpano yo gusobanura indimi. Uwiteka abagirire neza, murakoze cyane.